umushumba mwiza ndagiwe n'umushumba mwiza ndagiwe n'umushumba mwiza ndagiwe n'umushumba mwiza Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Kuri kwa gatanu tariki ya munani kwezi kwa gatatu 2024. Kuri uyu munsi turahimbaza umunsi mpuzamahanga w'umwari n'umutegarugori. Mu gihe isi yose ivuga ko umwari n'umutegarugori bagomba kwitabwaho, ntibibuza ko hari bamwe bagitotezwa. Hari abagore bagikubitwa, hari abagore bicwa n'inzara, hari abagore bambaye ubusa, hari abagore batavugishwa, hari abagore batoteza ku buryo bunyuranye, bafatwa ku ngufu n'ibindi, cyangwa se abana b'abakobwa bacuruzwa, cyangwa se bahutazwa mu buryo ubwo ari bwo bwose. Wowe rero uri mu bahutaza umwari n'umutegarugori, waba uzwi cyangwa utazwi, nagira ngo nkubwire ngo rekeraho, kuko hari igihe uzabibazwa. Nutanabibazwa n'amategeko y'isi, uzabibazwa n'Imana, kuko Imana iri mu mugabo n'umugore yarabaringanije. Bavuga uburinganire n'ubwuzuzanye, Imana yabitegetse mbere ya za leta zose zo kuri iyi si, kuko umugabo n'umugore Imana yabaremanye icyubahiro gikwiriye kingana, kandi buri wese n'ubwiza bw'Imana. Ntugahutaze rero mutima w'urugo, ntugahutaze umukobwa, kandi umenye yuko no kumukoresha icyaha kizira, urugerega niyo umucumuza umuhutaje. Uyu munsi rero dufate neza abo bantu, umugore, umwari, kandi tumenye ko abo bantu bafite agaciro gakomeye muri sosiyete n'imbere y'Imana. Turazirikana n'abatagatifu Yohani w'Imana na Rogati. Abizihiza abatagatifu nabo bagire umunsi mwiza. Isomo rya mbere turasanga mu gitabo cy'umuhanuzi Hozea, umutwe wa 14, umurongo wa 2 kugeza ku wa 10. Israheli, garukira Uhoraho Imana yawe, kuko ayobejwe n'ibicumuro byawe. Garukira Uhoraho umubwire uti, duhanagureho ibicumuro byose, maze wakire ikiri cyiza. Aho kugutura ibimasa nk'ibitambo, tuzakwegurira amagambo avuye mu kanwa kacu. Ashuru ntizongera kudukiza ukundi, ntituzongera kugenda ku mafarasi cyangwa tubwire igikorwa cy'ibiganza byacu tuti uri Imana yacu, kuko ari wowe imfubyi zikesha kugirirwa impuhwe. Nzabakiza ubugambanyi bwabo,
mbakunde mbikwiye ku mutima kandi sinzongera kubarakarira ukundi. Isirayeli nzayemerera nk'ikime irebye indabo nk'izarisi kandi ishora imizi nk'ibiti byo muri Libani. Imicwira yayo izasagamba, ubwiza bwayo bumere nk'ubw'umuzeti, n'impanuro yayo imere nk'iya Libani. Bazagaruka bature mu gicucu cyanjye, bongere bashibuke nk'ingano, barabye indabyo nk'umuzabibu kandi ubikirangirire nka divayi yo muri Libani. Efurayimu izavuga iti, ndacyahuriye he n'ibigirwamana? Ni koko ndayumva kandi nkayitaho, meze nk'umuzono bari utohagiye. Ni jyewe ukesha umusaruro, ukesha umusaruro. Ninde muhanga ngo yumve ibyo bintu, cyangwa se umunyabwenge ngo abimenye? Inzira z'Uhoraho ziraboneye, zikagendwamo n'intungane, naho abahemu bakaziteshuka. Iryo ni ijambo ry'Imana. Isirayeli yarateteshejwe n'Uhoraho, abahanuzi barayiburira bayibutsa n'urukundo nyampuhwe rw'Imana. Uku ni ko Imana ishakashaka buri wese muri twe, ikamuhamagara, ikamutumaho, ikamwinginga, ikamucacura, ikamusezeranya ibyiza. Mbese nta kimana idakora kugira ngo ubeho, kandi kugira ngo we kubaho uyu munsi gusa, ahubwo uzabeho ubuzima bwawe bwose. Kuko ntacyo byaba bimaze kubaho uyu munsi wonyine, kubaho amasaha, kubaho iminsi, kubaho si imyaka mike. Oya, Imana yaturemeye kubaho by'iteka. Niyo mpamvu itugaragariza urukundo rwayo buri gihe, niyo twakosheje ikaze ikatwinginga iterega, ndacyabakunda, ninjye mubyeyi wanyu, ninjye uzabakiza, ninjye uzabatabara, ninjye uzabahumuriza, ninjye uzabakomeza, ninjye uzabaherekeza. Imana ifite amasezerano atarangira ikugirira cyangwa singirira. Bavandimwe, reka twemere isezerano ry'Imana, reka twemere urukundo rw'Imana. Iyo abantu bakundanaga bakaba batangiye guhemukirana, kimwe mu bintu bibabaza ni ukumva ati, mukorera ibyo ushoboye byose, ndamukunda, mwitaho. Hari umugore uretse kumbwira ati, umugabo wanjye mwitaho, kugeza n'igihe murihira n'amadeni yagiye kumwera mu kabari kugira ngo amenye ko mukunda, ariko bikaba iby'ubusa. Hari abagabo bapfuye umutima bameze gutyo, hari n'abagore bapfuye umutima batemera gukundwa. Hari abantu benshi muri iyi si Imana ikunda bikaba iby'ubusa. Muvandi, wakwemeye urwo rukundo? Niba hari ikintu cyiza kibaho, ni ukwemera urukundo rw'Imana. Hari abantu birirwa barira amanywa n'ijoro, Imana ninkunda, abantu ntibankunda. Ni uko utaragira urukundo rw'Imana, nta kindi. Wakira urukundo rw'Imana, wajya uryama ugasinzira. Wakira urukundo rw'Imana, wajya urya duke ukanezerwa. Wakira urukundo rw'Imana, wakwambara utwenda twawe twa gikene ukishima. Wakira urukundo rw'Imana, wakorera udufaranga twawe duke ufite ukaturya wishimye. Watura mu nzu urimo ukishima. Hari umuntu uherutse kumpa ubuhamya, n'umuntu w'umukene, umwana we yamubwiye ngo, ndumva nimva ku ishuri ntazataha mu rugo rwawe, ngo hano tubaho gikene. Hari abantu benshi bananiwe kwiyakira, hari abantu benshi batira ibintu bitari ibyabo, hari n'abajya gutira utumodoka tutari utwabo bagiye kurambagiza, bakabeshya bakareshya abasheri babo bati, urabona nyine mfite akamodoka ejo agahindura kandi atagira n'ingorofani. Bavandimwe, ni ukuri kwakira Yesu, kwakira Imana bitanga kubaho ukanezerwa, ugaseka, ukanyurwa, ukumva ubuzima buraryoshye. Ariko iyo ubaho ubana na sekibi, urabihirwa nubwo waba ufite ibya mirenge na mirenge ngo ntiyishime. Ubwo rero nawe akira Nyagasani, ubundi utuze, utungane. Inzira z'Uhoraho ziraboneye, zikagerwamo n'intungane, naho abahemu baziteshutseho, Imana ikuri hafi. Turazirikana Zaburi ya 80. Uyu munsi
ntitugundirize umutima wacu ahubwo twumve ijwi ry'Uhoraho. Wumva ijwi ry'Uhoraho maze ukire. Ivanjiri ntagatifu turayisaba kwa Mariko umutwe wa 12 umurongo wa 28b kugeza kuri 34. Muri icyo gihe umwe mu bigishamategeko yegera Yesu amubaza ati, itegeko riruta ayandi ni irihe? Yesu aramusubiza ati, rya mbere ngiri, tega amatwi Isirayeli, Nyagasani Imana yacu ni we Nyagasani umwe rukumbi, urajya ukunda Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri naryo ngiri, urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nta rindi tegeko riruta ayo yombi. Uwo mwigishamategeko aramubwira ati, ni koko mwigisha, uvuze ukuri ko Nyagasani ari umwe rukumbi kandi nta yindi Imana ibaho uretse yo yonyine, kandi kuyikunda n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, igihe wiruta ibitambo n'amaturo byose. Yesu yumvise ko amushubije neza aramubwira ati, ntabwo uri kure y'ingoma y'Imana, nuko ntihagira utinyuka kongera kugira icyo amubaza. Ivanjiri ntagatifu. Yesu avuze urukundo. Twese dusubira inyuma kubera ko buri wese arisuzuma akavuga ati, Nyagasani ngo urukundo uvuga ntirushoboka. Tujye twirirwa tubwira Yesu ngo urukundo uvuga udusaba ntirushoboka. Ubu nzakunda umuntu wanyiciye, nzakunda uwanyibye, nzakunda uwanyambuye, nzakunda uwambeshyeye, wamvanishije ku kazi, nzakunda utagira urukundo, nzakunda utabishaka. Ariko niwakunda Imana udakunda mugenzi wawe, amategeko ni abiri. Kunda Imana, ibyo biranoroshye kuko Imana ari nziza, Imana itaranaduhemukira. Irya kabiri, kunda mugenzi wawe, ntabwo bakwiye ngo kunda uwagukunze. Oya, gukunda uwagukunze nta nicyo wabihemberwaho, kuko n'ubundi iyo ukunze ugukunda uba wikunda wowe. Gukunda umuntu nkunda biramvuna se? Oya, gukunda umuntu nkunda ni umunyenga, ariko gukunda umuntu nyanga, umuntu wamvuze nabi, umuntu wampemukiye, umuntu unyuraho akamutaza, uwo nguwo niwe rwego ruza kugeza ku Mana. Uwo niwe uzajya imbere y'Imana yamara gufungura dosiye akavuga ati, wakunze n'umwanzi wawe, injira, injira, ngiyo pasiporo urayifite. Ariko dukunde mu magambo gusa, ahubwo dukunde mu bikorwa. Ahubwo uyu munsi reba ngo umwanzi wawe mubanye mute? Numwanga uzapfa kimwe nawe. Dusabe Yesu ashyira urukundo rwe mu mitima yacu, kuko niwe wadushoboza gukunda ukabyifuza. Akube hafi agutoze iyo nzira, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.